Nyakubahwa umushyitsi mukuru kuri uyu munsi ndetse n'abandi mufatanyije kuba hafi y'iki gihugu kugira ngo tugarure ubuzima, turabashimiye ko muri kumwe natwe uyu munsi. Nubwo biba bitoroshye kuri inshuro ya 2025 tuje aha, nyakubahwa nagira ngo bariya abantu bari hariya mbamenyeshe ko twari twarabashyinguye, jenoside irangiye dutahuka tugaruka mu matongo. Twabashije kubakura aho bari bari, turabashyingura kuko byari ngombwa kugira ngo tubashyingure, kandi byari ngombwa kuko twebwe twari twabonetse kugira ngo turengere abari bamaze kwitahira. Uyu munsi rero turababaye, ariko nihanganishije abafite icyo kibazo kuko hano hari abantu benshi, hariya mu rwibutso hari abantu benshi, abantu bose bateraniye hano uyu mubabaro turawusangiye namwe mwese bo hirya no hino turawusangiye, kuko aya maraso yamenetse muri iki gihugu ni menshi, ntabwo ari ay'abantu bari aha gusa bari muri ariya masanduka, ahubwo ni ibintu dusangiye twese. Ibyo rero ntabwo twebwe twaje gushyingura uyu munsi, ntabwo biduteye ubwoba cyane cyangwa bitumye tubabara cyane kurusha abandi, ahubwo ni ibintu dufite dusangiye n'abandi, kandi umubabaro turawusangiye. Uyu mubabaro rero tuwumaranye igihe n'igihugu kiwumaranye igihe. Ariko ingabo z'inkotanyi zatugiriye neza zifatanyije n'Imana. Icyo mbivugira ni uko buriya zakoze ibintu byinshi, bariya abantu bari hariya bababwiye ko ari 51, ni abantu b'imiryango itatu. Ariko muri bariya abantu ubwo twabatabaraga aho bari bari, imiryango yacu cyangwa umuryango wanjye ku giti cyanjye, harimo abantu icyo gihe harimo abantu 48. Hanyuma bimazeho iminsi nk'uko abantu nyine bagenda babigenza, abantu bagenda batubwira abacu, haza kuboneka abandi bantu batatu baboneka hakurya iriya ahantu hitwa Inyawera, barimo umugabo witwa Karekezi hano inawe, ngira ngo abantu b'inawe wenda bari hano muze no kubimenya ko nawe ari hariya. Bamwicanye na mukuru wanjye, hanyuma tugiyeyo biba ngombwa ko tubazana
tubashyingura hari iwacu Kimbasi. Uyu munsi rero harimo n'undi mwana kugira ngo we ntabasha kumenya. Nimugoroba rero tuzanye undi mwana w'urubona hariya nawe uri hariya. Baba rero 50. Twagira ngo rero icyo tuvuga ni uko twaje gushyingura kandi twaje no kwibuka abacu twabanje kuzana hano abanyu twabanje kuzana hano bari hariya n'abandi baguye hakugiriye aba bantu rero tuvuze twabakuye ahantu hamwe ku musozi wa hariya iwacu aho bantu 48 ahantu hato cyane abantu bagiye bahungira ahantu mu migenge baragiraga inka zabo abo basaza ari ahantu rero harimo urubyiruko rwinshi harimo n'abandi bantu bakuru bake ariko urubyiruko rurimo ni rwinshi cyane rwakurikiye abo basaza babo ahantu bahungiraga muri iyo migenge ahantu baragiraga inka zabo abandi baguye hakurya iriya kuri Muhazi abageze imbaduko abo basaza bo banangirira aho ngaho bati ntabwo tujya abakecuru bahemera hafi bituma bagwa aho hafi niko twababonye rero mu by'ukuri bene wacu aba ngaba twaturanye tukavukana aribo baturanyi bacu baturishije abantu bacu inshuro nyinshi n'ubu biracyagaragara ko babaturisha kuko iyo bataza kuba kuzira urupfu ngo babashinyagurire ntabwo tuba twongeye kubakura aho bari gutubazana ni ikimenyetso rero cya leta yari iyobowe na Habyarimana bagiye bavuga ku mpande zitandukanye ibyo yari ariho ibyo yari igamije ni ukugira ngo abantu bagume bamere batya tugume tubabare muri bariya abantu njyewe ntabwo nakwibagirwamo bariya abantu nabashije kubakuraho bari bari n'abandi bakecuru turi kumwe hariya bagiye basigara bakeya cyane mu by'ukuri nyakubahwa mushyitsi mukuru harimo umudamu wari uhetse umwana ntabwo rwose ngiye ntabwo nzabyibagirwa gusanga umuntu afite umujishi ahetse umudamu Mukamwezi Dorosele ahetse bakamwicana umwana mu mugongo nawe bakica barangiza bakamushyira mu rwina bakamworosaho abandi bana batandatu nawe bakarindwi ibyo ni ibintu tutakwibagirwa nk'abantu bagize ibibazo nk'ibi gusa icyo nshima ni uko leta y'ubumwe inkotanyi buriya zigishije abantu kera njyewe icyo mbivugira ni uko muri ibyo bintu byose narebye ngira ngo nari kubasha nanjye nari kugira uko mbigenza
icyo gihe rwose iyo ntaza wenda ku iyo leta itaza kwigisha abantu ngo itwigishe ko tugomba kuba muri iki gihugu cyangwa tugomba kubaho natwe ubu wenda hari ubafunze kuko ntabwo waza ngo usange so wanyu bamwishe ngo bakamwica gatatu hari umusaza data wacu kana bamwishe ngo iminsi itatu ngo yaranze gupfa umunsi wa gatatu nibwo bamutwitse kugira ngo mbese arangire ngo yari yanze ngo umwaka ngo baragarukaga bagasanga arahumeka ntabwo wasanga kwa Tadeyo na Didasi na Kamanda na Karegeyareho ngo usange izo ngo mvuga zarazimye burundu kandi zarimo abantu ba hafi bangana n'abariya tugiye gushyingura 50 rusange izo ngo zarazimye burundu nibura uburende wo waryo rwanda leta rero yari yaraduhaye amasomo meza kandi niyo yatumye tubaho n'ubu tukaba tubishimira imana mu by'ukuri ntabwo Habyarimana yari kuyobora iki gihugu uko yakiriwe kuriya ngo kibure guhozwa amarira kizane nyakubahwa perezida Kagame burya ibintu bibaho hakagira n'ibisimbura kandi byiza buriya igihugu cyacu cyagombaga guhozwa amarira turashimira perezida wa repubulika y'u rwanda n'ingabo z'inkota ngewe ingabo z'inkota nyirazuba rwose zakoze ibintu byinshi zakoze zamennye amaraso nazo ariko ziranga zituma tubaho abantu bacu rero uyu munsi dushimiye ko basanze bene wabo ngewe rwose tubishimiye ko basanze bene wabo kuko bapfuye urupfu rumwe babaza babwira umusaza Yohana ngo wari ufite imyaka anarwana nyakubahwa mushyitsi mukuru nubwo dushyinguye turacyafite umubabaro uwo musaza yavuye aha aragenda asubira iwabo hariya kimbazi ariho iwacu ikintu cyatubabaje rero kinatubabaje cyane ni uko tutabashije kumushyingura yagarutse hariya araza abona ari hahandi yari gupfa no gupfa asubira iwabo arabanza aca kubitwa inshuti zabo ze umugabo witwa Sebwire hariya yari umwarimu kugira ngo yajyaga yigishanya na Muzega uri yaramuzi buriya abarimu bajya bamenya yari yaramuhaye ari inshuti arangije atari kuhasubira uhasanga uriya mugabo igihe nagendeye ko narushye agiye aramubwira ati zamuka wigere mu rugo nta kibazo ugende kwa Nyamutora hariya uburiyo nta kibazo byararangiye umugabo bari baturanye umusaza witwa Nyamutora aramwohereza aragenda arangije asohotse ahamagara ba bakozi be aribo bicaga abantu ati nimwihute Yohana yaje bati mwihute ikintu rero cyatubabaje ni uko
tutatumara intimba ni uko tutamubonye ngo tumushyingure nibwo bagiye baramuzana harimo na muramu we bihishanye ariko we ababonye arasohoka muramu waguma ahantu gutyo ngo nyuma ahantu mu kazi gutyo ni nawe wabitubwira uretse ko nawe yaje kwipfira baramutwara basahura umufuka w'ibishyimbo baramukorera baramujyana mu gikundi ibyo ni agahinda gakomeye tutagira katarangira ntabwo karangira ariko kubera ko turi mu gihugu kidusukaho amavuta kikatumenaho amazi akonje n'amata ibintu bigenda byoroha tukabaho kandi tugakomera uwo mugabo arazimira hanyuma icyanatubabazaga cyane ni uko twamaze imyaka itanu ababikoze baduhamagara bati nyamara hariya hantu niho ari tukaza uko ukwezi kwa kane kugeze tukagenda tugahinga tugashaka umuntu tukamubura uko umwaka ugarutse bakongera bakadukoma mbese murabyumva icyo twaje rero kubona nubwo twaje kubona ko dushinyagurirwa tugeze aho turabyihorera turarekera ariko umwaka warazaga bakatujyana bakaduhamagara tugeze aho turabyihorera mbese turakaraba turihanagura ibyo rero nyakubahwa mushyitsi mukuru byaratubabaje ni uko gusa nta kundi twabigenza ariko ubundi twakabaye tubona uwo musaza tukamushyingura tukaruhuka ariko ubwo ni uko byagenze rero turashimira leta y'ubumwe abo bantu bose n'urwo rubyiruko tuvuga ruri hariya hari ababashije kurokoka bariga nk'uko babivuze farije ishyiramo imbaraga leta y'ubumwe ishyiramo imbaraga zayo bariga ubu nubwo ari bake ariko bariho nubwo ari bake bariho kuko babonye leta ibacungura ibamenya ibitaho itarobanura ibyo ni byo dushima twebwe nk'abacitse ku icumu rero ndashimira abantu badutabaye n'abo tutabashije kugezaho amatangazo ngo bayumve ndahamya neza ko ibyo ari byose turi kumwe kandi nabo ibi ni ibintu dusangiye iyo urugamba ruje urutangiriraho urufatiye ubwo n'abo tutamenyesheje baratangirira uyu munsi tubane nabo dushimiye twimazeho ko leta ikiduhagazeho kandi gikomeje kandi gikomeje kurwana ku bantu bababaye nubwo biba bitoroshye dufite abantu benshi bakibabaye ariko buhoro buhoro twizera ko ariko bigomba kugenda neza leta turayemera turanayizera izabikora ubabaye wese aba barazi ko agihishije ariko bitari n'ibyo tubabare tuniyubaka ibyo leta ikora ni byinshi ntitukagumye gutegereza
ngo turindire ngo bizagenda ukundi uko umuntu ashoboye ajye yikomeza ejo atazagwirirwa neza ngo mujye mugerageza ngo ndabwira abacitse ku icumi mujye mugerageza aho bikomeye mutabaze muba muri kumwe n'igihugu kibariho ariko tubabare tunibuka kubera ko dufite igihugu cyiza murakoze turakurikizaho umunyamabanga nshingwabikorwa wa komisiyo y'igihugu yo kurwanya jenoside murakoze turakurikizaho nyakubahwa procureur turakurikizaho afande Jack Nziza murakoze turakurikizaho umuyobozi wa Ibuka uhagarariye Ibuka muri iki gikorwa turakurikizaho abahagarariye ingabo na polisi mu ntara turakurikizaho intumwa honorable intumwa yacu mu badepite
Urakoze turakurikizaho uhagarariye imiryango y'abashyinguye uyu munsi. Urakoze turakurikizaho umuyobozi w'injyanama y'akarere. Urakoze